Mwumva mwarabaye mute? Ubundi iyo wumvise igiti cy'umukunde, wowe ubundi wumva mwiza umukunde nyine aragukunda yivuye inyuma, umva se rwose araruguha pe kurusha uko ubyumva. Umukunde ubundi wowe wumvise wumva umukunde ni iki? Aragukunda rwose, noneho byagera ku mukurura, ibaze nawe umukurura se uri kumva ko ni ugukurura bose, ahubwo ndumva bose muzabamara. Noneho afata umuhurura rero, umuhurura bose ni ukugurura, Mana yanjye se ko abantu bose uzabamara we? Nawe urabyumva se? Ubundi wowe ntabwo ubyumva, ni umuhurura nyine, bose baraguhururiraho, mva yewana bose baraza pe. Mwongeye kwirwa nshuti zacu zidukurikira aho ziherereye hose, mu ntara zitandukanye, mu bihugu bitandukanye, turabishimira cyane. Tujya tubibona yuko mudukurikira, hari abari iburasirazuba, iburengerazuba, mbese mu bice bitandukanye bigize igihugu, turabibona kandi tukabyishimira. Twishimiye gukomeza kubona subscribe muba mwadukoreye. Aho muri hose nizere ko mugubwa neza, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nitwa Niyogisubizo Xaver. Uyu munsi hagiye gushya koko. Mbere na mbere, abadamu, abakobwa, ndabashishikariza kunyegera ngo baze barebe ese ko mbabwiye ngo hagiye gushya koko, harashya gute? Uyu munsi nabazaniye icyo bitwa umuti w'igikundiro, cyangwa se icyo wakora kugira ngo urukundo rushye, hashye hagurumane koko. Murabizi namwe yuko imiti y'igikundiro ibaho. Abakobwa n'abagore, ndabasabye nimwegere hino, mwegere hino mbasobanurire umuti w'igikundiro ubaho cyane, ubaho cyane. Ntihakagire n'umuntu n'umwe ugusuzugura ngo uri igikara, uri mugufi, uri muremure, urahengamye. Hano nabazaniye ikintu uzakora bose bose bakizana. Umuti w'igikundiro ubaho, ubaho cyane cyane, ariko ugiye kubyumva mu kanya, ngiye kugusobanurira ukuntu umuti w'igikundiro ubaho kandi urakora. Rero mu miti y'igikundiro naba nabashije ku ndaje nyigusobanurira ubundi. Iyo miti rero y'umukunde ni imiti myinshi, twakoze ubushakashatsi dusanga ni imiti myinshi wakoresha, ariko muri iyo miti myinshi ngenje kubabwiramo imiti itatu yonyine. Jya utera comment tukubwire n'indi wasanga mu miti ngiye kukubwira itari iwanyu, ariko kubera ko habaho imiti myinshi ntabwo waburamo uwo usanga uri aho nawe waba uherereye. Muri iyo miti rero sasa nabazaniye ni iyi: harimo igiti bita umukunde n'umukurura n'umuhurura. Ese nawe ibyo biti urabizi? Ese ujya ubyumva? Igiti rero bita umukunde ni igiti kijya gusa nk'igikuramo gakeya, ntabwo kijya kiba igiti kirekire, ni igiti kigufiya mu ukuntu. Icyo giti rero cyeraho utuntu tumeze nk'imbuto, ariko mo imbere harimo akantu kameze nk'igishyimbo. Igishyimbo se simukizi? Igishyimbo iki gisanzwe. Aha umukurura rero, umuhurura ni ka katsi karekare, ni akatsi karekare gakururuka karekare cyane, kazaho akababi kamwe kamwe, ndetse mu bantu bari mu cyaro murakazi neza, ni akatsi abana bajyaga bakinamo kera akaziriko, basimbukamo kubera ko ni akatsi karekare. Umukurura rero ni akahe? Umukurura ni akatsi karandaraga hasi, akatsi karandaraga hasi kariho utuntu tumeze nk'amahwa. Gafite utubabi natwo duhandaho ukuntu, ako nako niko bakita. Ese urabizi neza yuko ubikoresheje nawe byakunda? Byemere byakunda, ubikoresheje byakunda, wibishidikanyaho, nibyo koko iyo ubikoze birakunda. Ushobora kuba utazi aho umuti umwe muri iyo nakubwiye uherereye, genda muri comment utwandikire, turagusobanurira. Utabashije gusobanukirwa se, cyangwa se ugenda mu baturanyi, ntabwo urabura umuntu mukuru uri bugusobanurire, ukamubaza ese umukunde urawuzi? Azakubwira umukunde icyo ari cyo. Ese umukurura urawuzi? Azagusobanurira. Hari ukuntu uwukoresha rero, niyo waba ubaho nta musore ukuvugisha, nta mugabo ukuvugisha, reka rero uzakoreshe umuti umwe muri iyo ngiyo, ubone bose barizanye. Nshobora kubikubwira ukagira ngo ni iki, witekereza byinshi, nibyo, iyo miti uyikoresheje irakora cyane. Barizana rwose, ukabura n'aho ubashyira, bamwe bakwanze barizana, umva na wa wundi ushaka arizana utiriwe umubwira yuko wowe hari ikintu ukeneyeho. Rero ntukicare ngo wihebe rwose, ntuzatekereze ibintu byinshi ngo barakuroze, ngo barakumanitse, oya. Ibyo ngibyo ntuzirwe unafite amafaranga yawe. Bamwe njya mbona bagenda mu bapfumu ngo byaranze, ntabwo byanze. Iyo miti nkubwiye nugenda ukayikoresha neza, bazizana, umva bazipakira pe, rwose uzabura n'aho ubashyira. Ntukicare ngo wigunge, ugende ukoresha iyo miti nakubwiye. Numusiga hari ukuntu uzawumusiga, cyangwa se nawe ukisiga, ibintu bikagenda neza, bikajya mu buryo. Mana yanjye, Mana y'isi n'ijuru, ubundi nkawe abakobwa n'abagore, ubundi mwagiye munyegera nkababwira. Njye naje kubabwira ntacyo mbahisha, ntaki. Abantu njya mbona bigunze bajya banyandikira ngo twaragumye, ngo byagenze ute, ariko ubundi wumvise igiti cy'umukunde, we wumva se nta bintu byo gukundana birimo aho ngaho, uretse kwigiza nkana no kwigira ute. Mana yanjye, namwe murancanga pe. Ubwo uraho uricaye ngo nabuze umuti, ngo nabuze sheri, ngo ndawombereye aho, ngo maze imyaka ingahe twaratandukanye. Koresha ibyo nkubwiye, arizana, n'utari uwo arizana. Hirya no hino ubundi bagenda bavuga baciye hirya, ugasanga ukabona runaka ngo afite abasheri benshi, ngo ariko wowe ngo ufite umuntu umwe, ngo nawe se akwitayeho. Ese ukibaza, ese abitebwa n'iki? Ese ni ukubera ubwiza? Ese ni ukubera uko areshya? Ese ateye neza? Ukumva wenda ugendeye ngo uriya ngo afite za nyashi, ngo njye nazo mfite. Waba uyifite waba utayifite, nukoresha umuti nakubwiye, Mana yanjye, biragenda neza, ntuzongera kwiheba. Ariko ubundi mwamburanye iki? Njye naje kubabwira buri kimwe cyose, buri kimwe cyose wumva wifuza, njye niteguye kugisubiza, ndahari ku bwawe. Noneho se ubundi ibaze nawe kumva ngo umuhurura wowe iyo nkukubwiye wumva umuhurura ni iki? Umuhurura nyine nawe ibaze mu mutwe wawe, umuhurura wose ni igitsina gabo cyose kizaguhururira, ni wowe wenyine kizaguhururira rwose. Ntukongere kwicara ngo wihebe, ntuzagire ute. Burya baravuga ngo utazi akatsi akarira hejuru, utazi nyakatsi ayimya hejuru. Uwo mugani ngira ngo nawe urawumva, ni ikintu cyumvikana. Rero ntugafate ngo wihebe, ngo kwiheba ntabwo ari byo, Mana yanjye, ntabwo ari byo pe. Ese ubundi wabikoze ukareba? Nshobora kuba ndi kubikubwira ejo mu gitondo, bikora urebe se, cyangwa nimugoroba nushaka unabikore nonaha mbikubwire, bikore ubundi urebe ngo birizana. Njye sinzongere kumva ngo wihebye, ngo habaye iki. Naguhaye igisubizo cy'ibibazo byose wibazaga. Nta kintu na kimwe nakubwira nkubeshya, aha ngomba kukubwiza ukuri kuko nanjye ndi umuntu. Buri urebye abantu bankunda kubera iyo miti nakoresheje, Mana yanjye. Njye bamwe rero abanyangaga baje kubera iyo mpamvu, sha nanjye nabiriyeho tu, nabiriyeho kuko nanjye igihe nari mbakeneye banze kuza, ubwo rero nanjye nabiriyeho. Ubu ngubu nanjye nabaye umumabuja, nsigaye ntoranyamo uwo nshaka kubera yuko sha yewana narabikoze, byagenze neza pe, byagenze neza rwose. Ubu nta kibazo mfite, nawe bikora urebe biragenda neza uko ubyifuza, suzongere kwiheba cyangwa no kugira ishyari mugenzi wawe se. Buriya abakobwa cyangwa abagore, hari ukuntu njya mbona mugenzi wanjye afite inshuti nyinshi ariko njyewe mfite umwe cyangwa nawe ntawe, cyangwa se ukabona umugore abagabo b'abandi bose bamushiriyeho, ese ukibaza ni ukubera iki? Ese ni izo nyasha afite? Ese ni inzobe? Ese ni igikara? Ese kuki utatekereza yuko yaba yarakoresheje iyo miti nakubwiye? Ariko nawe baze umukunde, ubu niba muzi umukunde wumva iki? Nyine nawe ibaze igiti cyitwa umukunde n'umukurura, noneho umukururaho, noneho Mana yanjye, bose ko bakurura ukabamarayo, barizana pfa kuba utawisize gusa cyangwa ngo uwumusige, ibintu bigenda neza, barizana abo ushaka n'abo udashaka. Sasa rero dore nyuma ngo urahitamo uwo ushaka, ukajya ugenda urobanura uwo wumva uri ku rwego rwawe. Bamwe bakwiriyeho kera, nawe reka ukabiryaho, ukabereka ko mutari kwireba imwe, ko igihe wabakeneye nabo si bagukeneye. Wowe bikore urebe, wibikora uvuga ngo uri kugerageza, bikorere kuko nibyo ibyo nkubwira nibyo rwose, ibyo nkubwira nibyo, bikore nawe urebe wizeye neza yuko ibyo ugiye gukora ari byo. Bazakwipakiraho rwose, bamwe uzakora iki kuko Mana yanjye bose ndumva uzaba warabatwaye. Iwanyu ngo njyewe Xavera sinakubwiye, ndababwiye ntacyo nsize inyuma rwose. Nizere ko ibintu nkubwiye ugiye kugenda ukabishyira mu bikorwa ukabikurikiza, ubundi uzatera komenti umbwira uko wasanze bimeze. Njyewe rero murakoze cyane kudukurikira aho muherereye hose. Nitwa Niyogisubizo Xavera, nkaba mbashimiye uburyo mwabanye nanjye, murakoze cyane. Mujye mukomeza kudukurikira, abantu benshi badukurikira ku macano atandukanye, mujye mukora subscribe, musheyaringe ibintu byinshi, ubundi turahari ku bwanyu, ntacyo muzatuburana, twaje tuje ntabe na kimwe. Ubwo rero murakoze kubana nanjye, turabakunda cyane kandi turabishimiye, mukomeze kugira ibihe byiza, murakoze cyane.